Aha tugarutse nyuma y'uko bayamennye ni hagati y'ibihugu bibiri, tukaba turi hagati y'igihugu cya Ukraine no hagati y'igihugu cy'Uburusiya, tukaba tugiye noneho kuvugana. Tukaba tugiye kuvugana n'abaperezida b'ibyo bihugu byombi bakatubwira uko ibintu bimeze. Ni mushiwe. Aba mubona tugezeho hari perezida wa Ukraine na perezida w'Uburusiya, tukaba tugiye kubegera tukababaza icyo bateganya gukora kugira ngo ibibazo bibari hagati birangire cyangwa se babishakire umuti. Perezida w'Uburusiya, bite byawe? Roshki, roshki. Nk'uko mubyumvise atubwiye ko ari amahoro masa, ari awashima rurema. Gusa njyewe siko biri. Perezida wa Ukraine, bite byawe? Nk'uko mubyiyumviye kandi uyu nawe tubwiye ko ari amahoro ahumeka umwuka w'abazima, mbese muri make ni muryerye, ni urwembe, ni urukwi rwumye, ni agati gashyitse kumiye ku nzira. Reka tuze tubaze perezida w'Uburusiya. Perezida w'Uburusiya, urateganya gukora iki kugira ngo iyi ntambara ibashe kuba yahagarara? Roshki, parshki, orshka, orshkichka, pachki, chki. Yesu! Nk'uko mubyiyumviye mu ijwi ryuzuyemo uburakari, yahekenya urusenda, iryinyo arimo arihekenya bushikirete, avuze ko ntacyo ateganya gukora, mfite ubwoba ko ndi buve hano n'irya kabiri barimennye. Aka kanya nanone tugiye kubaza perezida wa Ukraine icyo abivugaho kugira ngo twumve byibura impande zose icyo zipanga gukora ngo iyi ntambara ihagarare. Ese perezida wa Ukraine, uratubwira iki wowe icyo uteganya gukora ngo iyi ntambara ihagarare? Mu ijwi ryuzuye umunezaneza atubwiye ko akesha ingabo ibyo kurya n'imiti umugabo wo muri Congo witwa Mobutu Sese Seko Kukungwendo wa Zabanga n'ayandi mazina nibuka, gusa ngo aramushimira byimazeyo. Uyu mugabo witwa Mobutu Sese Seko Kukungwendo wa Zabanga ntago nari nzi ko akiriho. Gusa reka twongere tubaze perezida w'Uburusiya. Perezida w'Uburusiya, uwo Mobutu Sese Seko Kukungwendo wa Zabanga uramuvuga wiki, cyangwa se kuba akomeje gushigikira uruhande muhanganye ubyakiriye gute? Ndabatwika bose. Jesus! Kabaye, kabaye, kabaye. Mu mateka y'isi bwa mbere umuperezida w'Uburusiya avuze Ikinyarwanda. Ibintu bisa nkaho bitari buze koroha, gusa perezida wa Ukraine, kuba mugenzi wawe avuze ko azabatwika mwese, urabivuga wiki? Putine, Putine, igikabyo gikura hehe? Wantwika Putine kumwe na Mobutu. Jesus! Jesus! Abaye noneho na perezida wa Ukraine arakivuga. Sasa nk'uko twabivuze tukiza, perezida w'Uburusiya tubwire iyi ntambara urayihagarika ari uko bigenze gute? Ndabacoma. Yenari Ndahiro Papi hagati ya perezida w'Uburusiya n'uwa Ukraine. Se noneho kuri kurira wabaye iki? Uriya muntu wanze gukora sapu. Yanze kuyikora se? Ndabona yanze gukora na like. Wayikoze. Wayikoze. Wayikoze.